Ya indi vuga ngo ko dusangira ibikimbo. Mukatwitiranya ko dusangira ibikimbo. Bakabona imvura irwa mu mirima ya twese. Ahubwo rero nibyo ni Esperanza. Hanyuma hari amakipe rero abaye affected kubera iki cyemezo. Kwebwe ubwo iya mbere ibimburiye izindi ni police. Niyiri hejuru iyi kwata basi rero nababwiye ko imaze kugenda ihura nabyo kubera kwishinga aperi cyane rero ndazaje kubwira ati ariyo zishinga aperi ukabigwamo burundu ahubwo ukanasenyuka. Iyi polisi football club umwaka ushize twavuze ko yatunguwe no kugura abanyamahanga kwa aperi ariko yarabagoze we ubushize yarabagoze ndavuga banze uhere ku gihe aperi yahinduraga abanyamahanga sibyo polisi yabiguyemo aperi ifite abakinnyi bisonga yamaze gutegura urumva irabagura ifite akademika yo kari gasanzwe polisi babara bakubuye polisi bigongerwamo igihe birukanaga ba Fabrice ba Mugeni ya Mugeni ni ndabikubwira nabwo bwa nyuma urumva polisi ibyo byarabaye ibigwamo bitwa abantu za baruvugo mavugo Rodri bakaze Cedric de Munga bitwa bankuru nziza bitwa ba Rivaldo barabirukana baragenda polisi iragenda ifata abakinnyi baritwaga ko bafite ubwene gihugu bakinnyi amavubi nabo basi na Jerome bavugaga ba Mugeni Fabrice barafite indangamuntu abandi bagenzi bose bari baraho bose bagenda babazana bitwa ba Mbaraga Jimmy barabazana haza kuza icyo bita inkundura y'umuntu witwa Biruri Dadi urabyibuka rero ni Dasi bose babaka icyo bita indangamuntu aho bakagere barakuburwa urabyibuka abantu bose polisi bigwamo iyo nkundura igwaho polisi irongera izana uwitwara ingingo haza icyo bita indangamuntu z'abantu bazifite bitwaga bari bavuye Burundi cyane imidangamuntu batemeraga zitwaga pirate za muri polisi naho yari yarabaza yari yarabashatse hari ingingo bafite bitwa bandori yo bijya bitwa bapastora n'ubwo mu bushyigikiye cha urumva polisi amafuta ba muri ibi bintu waravuga uti niba ashaka kubona umupira rego bamutendure nabo umupira niyo mpamvu ugiye mbwira polisi mugomba kwiga isomo aperi yizaniye bande icyo gihe yizaniye base bantu bayisabigira Imana na polisi avuga ati bahise bigira Imana si abarundi urabyibuka none dasi naho itangira kuyigana polisi igiye gukubitwa umweyo ikubita umweyo w'ikiboko kibi cyane kwishinga aperi football club uyu munsi rero ejo bundi aperi banguzanya abanyamahanga umwaka ushize bayibabwira bo barabitegura bagura babo polisi itangira kuraruza abakikuma abitwa bande bose baba flop sibyo rero nida benshi babaye flop uretse nindese muzima wavuyemo ahubwo umwaka ushize muzima wavuyemo n'uwo yaguze muri faze returu n'ubwo na bedi na faze returu ya Peter Agbarovoro yabona ngo baraka ariwe yatangiye sezo sibyo n'abakinnyi babiri bameze nk'abavuyemo n'umwanya yabonye na n'igikombe yes uyu mwaka nabwira araruza uyu mwaka yari yakoze ibishoboka yari yabikoze neza uyu mwaka isoko yari yitabiriye abanyarwanda yabwiye ati bahita tugize uyu mwaka yari yinaze muri supermarket yagiye muri supermarket rero ngubwira abantu yirukanye polisi yaragiye avuga ati kabiri wacu agomba kuba ari umuki umunyamahanga gatatu wacu agomba kuba ari umunyamahanga access central yacu iyo mwo kuyoborwa n'abanyamahanga abanyarwanda barimo bayitwa basavira kubura bakiriya n'umunyezamu wacu wa mbere agomba kuba ari umunyamahanga urumva abitwa basavira kubura abitwa barutangira kubura abitwa bamaka nkubanira kubura abakaseri abitwa barutonesha irarekura abitwa bakayitaba irarekura abitwa ba Moses Nyamurango irarekura bitwa ba uyu mwana uri muri gorira wundi ba mugenzi ibyemve n'uri muri gorira yitwa nde gorira evod evod urumva none batandatu barakugonza ufite 14 ariko ntimwumva ko abanyamahanga 14 ari benshi koko namwe urumva 14 uvanamo ko bazavamo batandatu ubwo muri bakinnyi 26 polisi yatanze muri swad yayo urumva Faustin vanamo abakinnyi oya reka tubibare uko bakinnye kuri super coupe y'ejo bundi biroroshye patience mu izamu biroroshye bwo n'umunyarwanda kwitonda ari na wese zidana zakomeza kine gatatu asubiye ugomba kwikina nyine agomba kwikina oya bazajya ba permit abanyamahanga babagende babahinduranya bitewe ariko nyine nimero gatatu nyine ubwo sinya byihore ubwo nshami baraka ari buzajyamo burya niba zakubeshye ubwo nyine ugutoza bushyashya yawe ikomeye ayikomeye ni ihoza urakometa none se ronida se joba zicara bafite match ikomeye ubwo ati nimero gatatu watora wa mucyo bahinduranya ubwo mandela zajya yicara nyine shamaki urumva nubwo ngo bagiye kuzajya bakora rutasi ariko umuzamu w'umunyarwanda ahise yibonera umwanya ndabona kubwira ngo lisite ya polisi ni iyakuzura
bajya kuri bench bakinye 20 ariko se abanyarwanda yasubuye oya bakozo ntware tubabanye babinyoreye gutora tubabane kirongozi patience patience yakina reka aho dukene mwizamu dukene yabata buretse rondi asigatoye karno kabiri oya nyine tubara abanyarwanda fite eh okay yatanze bakinye 26 mu bakinye patience arahari nyine sime warahari Didi arahari muhajira arahari ari arahari ngende basoma bavugana imibare tubabara oya mutangiye na dutangire mwizamu patience na crovis abanyarwanda si babiri inyuma karuno nahari so umunyarwanda kwitonda arist nahari so umunyarwanda bane samuel batanu ndize samuel nakira nk'umunyarwanda na zidane Nazidane umwongereho tujye hagati mu kibuga batandatu pasi barindwi ngabo nziza ugahe tujya kuri niyo saba eric ba munane simeo icyenda muhajiri cumi muhozi cumi n'umwe didier cumi na babiri wakongera abanyamahanga batandatu urumva bagataha bagiye cumi n'umunani makumyabiri ntabwo bahita buzu cumi n'umunani ariko uracyafunguye isoko yahaha nyine ubwo nubanga irafata abanyamahanga bamwe cyangwa yongere muri ujya buzuye 30 igenda irabakuraho noneho none se yajyaga kwiha ninde wari wahitegetse ubundi polisi hano niko tubwira polisi agomba kuba yaguze nka placide sibyo cyangwa se prince muri axe urumva cyangwa se kagura nimero kabiri nka didier mucyo ahubwo polisi oya polisi abayiguriye wese urumva ronida polisi ibyo kuba nka apeli apeli yafasha abakinnyi b'abanyarwanda bose babataka irabirukana sibyo ubu muri rotation ryo bazajya barega ati mbagoma ati cyubuke cyangwa se mamaduse reka nkwereke waya apeli yo si ikibazo n'ubundi abakinnyi rwose njye mpora nemeza nshidikanya nako ntashidikanye nemeza ko abakinnyi dukeneye n'ubundi ni abataka ubwo rero kumbwira ngo apeli ngo bataka bose b'abanyarwanda yarabirukanye aho si ikibazo none hagize imvune ziba icyo dukeneye ni abakinnyi b'abataka ba apeli oya hagize imvune yakinisha nta mwataka yahuye n'imvune ariko si ubwo babiri bose uravuga ko bazavunikira icyarimwe ugashyiramo n'abawinga hagati ya Yannick Bizimana sibyo ahubwo ikipe zihomba nizo za reyo uba waraguze abazamu babiri nizo za polisi zaruhutse abakinnyi ifite umwana w'umujiniyoro ubonye n'imyaka ye ntarajya mu kibuga icyiza cya peri yakoze ni uko umutoza wayo yaje yabibonye kare agaha agaciro akerekana agakomeza kwerekana ko abakinnyi b'abanyarwanda aribo bakomeye aribo beza abanyamahanga baguze ari abantu akigenda yabaye icyizere kugira ngo bazaze bazamuheke muri jambo ni muzima ahubwo na risenda aravuga ati nawe ntabwo muta abo banyamahanga ntabwo bashoboye yerekana ubundi nigumanira aba banyarwanda banjye gusa igikomeye amakipe yakoze amakosa kuko nka Rayon Sport barahubutse mu tangazo bose ugiye kuba nka Rayon Sport urumva Rayon Sport ifite abanyezamu babiri ifite umwana uzajya ukinisha umuzamu umwe ntaribi umwaka ushize se hari batandatu ntiyakinishaga umwe umunyamahanga afite abanyamahanga biri kuri boneri hari n'igihe yabakiraga hari babiri Adolphe yarabaga hari muri Fazal none se ntagiye Kadime na Tamare babaga bari muri bagiyeho abanyamahanga benshi bamaze kugenda bakina yari imaze gutakaza bangahe babiri gusa ukuntu umurimo wari wabuze ndakubarire mva ukuntu yatakaje Ogera sibyo itakaza Ruvumbu itakaza wa munyasudani tuwane mugadamu urumva ariko ntiyakinaga nene waba atari kuri ariko ari muri abanyamahanga bari muri lisi oya no muri cya gihe cya batandatu Rayon Sport yari yaguze abanyamahanga benshi hafi icumi niba atari icyenda kandi nzobaraga ko yavuyemo uyu mukasiri erega n'ubundi bose ntibari ku rwego rukomeye ariko noneho barankareyo izajya ikinisha abashoboye nyine barankareyo iramutse igize umwaku urumva ikajya ifata abanyezamu babiri umwe ari kuri benshi undi umusimbura aho irahita igura umuzamu buriya nyine ni kuri umunyezamu w'umunyarwanda mbonera aragaruka rero mbonera ari kwigenza ariko ba bandi bahihibikanaga ndabyibuka kuri kiyovu ngo nimuzane umunyezamu w'umunyamahanga nimuzane umunyezamu w'umunyamahanga urumva umaperi nayo muri za rotasiyo piyeri agomba gutanga umutoza kumukoresha sibyo rero nida kugira ngo niba ajya bashaka mu gihe cya batandatu seho niyo yari ahari oya wenda bari bafite furopo nyinshi oya peri ibyayo yarabiringanije abanyamahanga batandatu bayo bagaragara niba abandi bari bari kuri superi kupa abandi ntibashoboye none se polisi niyo yabashize mu buryo ko utayibara gutyo nawe urumva ni ikikwereka ko amakipe menshi agiye kugorwa n'iki kintu kandi abakinnyi gusesa amasezerano yabo kereka baza kubisaba hakiri kare bajya kukureka hari n'abaza kuvuga ati duhe dufite taransiferi ziri zaboneka oya fifa ni uku ngo keretse ugize nk'amahirwe wenda nk'iyo aperi we wa mugani mwavuga ngo n'abarabu n'iki aperi iyo harya ni cumi na babiri
12 nayo ni 12 ariko mwari mwagiye Rayon Sport 12 eh Rayon Sport nayo 12 Police 14 Police ni ifite benshi 14 Mukura 10 reka da kipe yange yitwa Mukura yaragwa ntagari 10 umva se Mukura barababaze cyagi hano umunani Mukura yaravuze yabarenze Mukura yaravuze ariko ubundi mwabagumishije muri batandatu mureje kubugira mujya hehe Mukura ifite 8 reka Mukura yarambuye Mukura babare ifite reka mbakubwire ifite sebwa te sebwato ikajyana na Fipongo wa Rwasanzwe kuvuga bari basanzwe hari Jaliru Munyagana hari Boateng Mensa urumva hari uwitwa Alonso Bechoka cyakijigo hari Jordan Dimbumba bavuye muri Tenseri hari Fred Niyonizeye bavuye Burundi na Vincent Adams Masunzu waramwihoreze Masunzu ko arimo ntarundi witwa Sunzu Sunzu nah undi ko arimo nundi arimo undi munyagana Abanyaga gatere demo yambwiye ko afite 8 nabajije. Musanze 8. Musanze afite 8. Urumva? Gorilla afata ku mavuta yambwiye ko afite 8. Gasogi Fisiano nawe yansubije yambwiye 8. Amagaju Matayo twaganiriye yambwiye 8. Izi etesere 8. Izindi muhaze nababuze. Sinza bafite uko bangana ubu ngubu. Bugesera dinyo naranera kama ariko nabo burije bugesera burya naye igigira benshi yako nubira cyabazana cyangwa gusanga uje yabanyagana bugesera ibyo wabimenye oye bo nibake ntago nabajije umubare ariko ntoza ariko urumva ko ikipe zo mu ntara zaragerageje kuko ninjoro bambwira ko ngo utarufite ibyangombwa yari umwe gusa kandi nabwo yari umunyarwanda bisa nabo barabiringanije ubwo urumva uvuze 8 bamusanze si bibi babiri bazajya bajya mu kirere Mukura nayo nuko niyo yagira 9 cyangwa se 8 abo batatu bazajya bazamuka ikipe zigowe ni za hano I Kigali zo zari zare mva se zo zibikase oya tugira ka tujya muri Kigali ndukanya mbonye yasinjije witwa Frank sibyo wakinaga mu kipe ya Ntuza aho right ugarukira Leonidas wa undi wasanira iramusanga oya nyine reka tubare Leonidas aje muri defense muri axe centrale irimo abakibangaye kugira ngo reka makipe amugani wa wasesagura asanze Placide sibyo nyine asanze Placide si yagiye yo ari umukimuca kandi ubusanga atana asanze yo Thierry urumva nyine asanze yo Thierry sisangwemo abishira batifu sibyo si batatu n'uwitwa Karangwa rewo ubwo babaye abadefense Kayiranga rewo kandi shaka Kayiranga rewo ntamutse neza umwabuzi abone umwanya urumva agiye ku mudefense wa gatanu muri axe centrale tujye kuri kabiri yawo nase mutangaza ubwo urumva utangakiye se nyine ngiye nyangura kuri kabiri yawo oya manzu ngarukire ngarukira utaratondeka manzu ngarukire urumva kuri kabiri yawo hariyo nde Rugira yabo Hassan sibyo hariyo umuntu witwa Kayezu Jean Bosco kwa Kigali abanyarwanda bafite irabafite yo buryo yabita n'abanyarwanda benshi ni nayo ifite abanyarwanda benshi beza na beza ako ni shobora kubifite abanyamahanga bakeya shobora kubifite abanyamahanga nka 5 gusa uyu barare yampaye nka data abe reka abandi baragiye abenshi bari bari Kigali muzifite iri muzifite bake mu denye za munamu nyamahanga ifite nta munye za umudefense iri muri axe ifite mumwe Franklin Chukubuka Nareo na umunyarwanda abanyarwanda ukaje imbere abo barumerije sire bagiye baza yaje Chabarara Chabarara sinzi ni kindi gitayizamo kindi bacyo ni batanu ni barenze batanu yewe ngiye ni kwasa isambu yaragiye yagiye muri polisi ya Kenya ngira ngo reka kumenya ubwo rero ikipe iguye mu matsa burya ni polisi ntago ariyo yonyine ya kanishyo na Kiyovu Sport yashaka kubaka intamba ku rugamba yewe ariko yo kuva bamwe batarabona ibyangombwa wenda ataranasinya yabikumi ariko se nka Peri umuto Peri rewo ni da Peri ni bisatu Kiyovu Sport uretse aba junior bane ngira ngo barimo je ndi kandi abanyamahanga bagira muri 10 na reka reka yo irabatanga nanjye numiwe navuze si ikipe nta ariko nta cyo rwabo ariko urucaca rwose imboga nkoranyambaga za Kiyovu ngo hari uwazishimuse ndavuga ati mu mpembe mu mpa agafaranga baramwambuye niyo zarakano iruka kubonaho ndavuga ati mutarayama undebere urutonde numve niba izo ntamba ku rugamba ubwo rero nibyo ikipe iguye mu matsa ni polisi izindi byo ni ibisanzwe none se ubwo urahambwe ha PLC ni isanzwe ikinisha abanyarwanda n'ubundi niba afite abanyamahanga bake ikipe iguye mu matsa Rayon Sport ifite abanyarwanda beza ariko reka mbare na Kiyovu Sport niba itari mu matsara kuko abanyezamu bo ni abanyarwanda babiri ariko defense Kiyovu ariko twagiye dupanga uburyo n'abanyamahanga yashyiramo batandatu bigakora yabiringaniza twabivuze se
tuvuga Jihad mwizamu nyine katubare abakinyi 30 banyu tukavuga uburyo Makenze witwa Jihad abanyezamu babiri umwe bombi witwa ba Patrick sibyo urumva ubwo ni batatu akazi witwa Eric uramubona mu mushinga nawe ndize Eric mbonyi uwitwa Gi Jibril Zuma sumunyamahanga Zuma no oya Zuma n'umunyarwanda n'umunyarwanda Zuma n'umunyarwanda n'umunyarwanda n'umujeniyoro Makenzi ubwo n'umujeniyoro nyina abandi nakubwiraga Makenzi asanzwe n'umunyamahanga ubwo umunyamahanga tumaze kubona bangahe babiri Eric na Makenzi sibyo hakaza uwitwa Timbo n'umunyarwanda uwitwa Blanchard n'umunyamahanga w'umunyagabongera ngo urumva hakaza Kamoso n'umunyarwanda hakaza uwitwa Isa simuzi niba ari umujeniyoro simbizi Esa nanje se mwasanga ari nk'umurundi byinkaza woni uwitwa Kimugo niwe DM sibyo hakaza Sharif Bayo umunyamahanga ubwo ni bangahe ni bane sibyo yego hakaza Dani urumva Dani sono wa mwuka byara nawe urumva sinzi neza urumva hakaza Jospe n'umurundi n'umurundi ubwo bamaze kuba batandatu urumva hakaza Mbirizi urumva barindwe urumva hakaza Kedi n'umunyarwanda hakaza Mr. Cedric cyamurundi umunane urumva hakaza Gabriel n'umunyamahanga icyenda urumva hakaza Sugira Ernest umunyarwanda hakaza Asman n'umurundi umurundi n'umurundi pe hakaza Desire ndovuye muri umunyarwanda hakaza Juma Nizeyimana umunyarwanda hakaza Baselua 11 urumva hakaza witwa Alexis Alexis urumva hakaza Denis Moromoro urumva hakaza na Teofile n'uwitwa Erisha Erisha usanga ari umwana bazamuye abanyamahanga bamwe abanyarwanda bo bajeniyoro ni bane urumva bashobora kuzajya bakina muri jeniyoro no muri Kiyovu wenda ariko ubwo bambwiraga bati uko twumvikanye tubonye n'ikindi cya rutayizamu twabaterekamo aba banyamahanga se kuko ubwo nta barundi tubaza abanyamahanga hafi icumi nta barundi nk'abatandatu barimo barindwi narababwiye ubwo nayo Kiyovu wenda ko byumvikana ifite nk'abanyamahanga 12 cyangwa 13 baho kwibaramutse biyongereyemo icyo nzi cyo ubwo kandi navaze returu ubwo ubona vo brace biyongereyemo birashoboka ko Kiyovu Sports ishobora kuzahura n'ikibazo nk'icyo yahuye nacyo mu bihe byashize hakagira abavamo bakajya kuyirega bitewe n'uko nyine basinyije amasezerano bikarangira wenda batayikinye bakaba bana kwigenda batabishyuye kandi byashoboka ko yakinisha abanyarwanda n'abanyamahanga bakibongeyemo ubwo rero nibyo ku rucaca narwo urumva ni benshi urumva batandatu izajya bakira mu kibuga abandi batandatu bari mu bafana Kiyovu Sports iyo nerere ikomeye mw'abantu iyo nerere inongere mbisubiremo nerere ikomeye mw'abayobozi b'amakipe mwe niyo mpamvu kubagirira icyizere wa mugani hari wahindura abayobozi akazana abandi bashya bagatangira bundi bucya kuko ibi bintu nakamara amazi kuko ntimubigereke kuri ministeri mubyigerekeho kuko mujya kubakora bikozo yagende iyo niyo mbigereka yewe nakubwiye ngo mu bintu biri short term Leonida bajya kubagura mu gukemura ikibazo nabi kubikora by'igihe gito nkavuga nti byibuza nkarabaguze mutajya mu gihombo ko bashaka kujya mu gihombo gikomeye cyane ko nta na police na politique bakizeho yo kwangu bagiye kuzamura abana havuga na ubwo mu myaka iri imbere twicare twigana umushinga ari ku bumwe mu bazamuye ho gake kandi tuzabagabanya kuki babaguze iryo tegeko ritarasohoka cyangwa se icyo cyemezo kitarafatwa birukanswaga ni ariko habamo flexibility nyuma ayo makosa nose mutangaza reka noneho nihangane da reka tuvuge ko tugiye turi gutekereza ko bazabongera ukajya kugura abakinnyi 14 basi waguze si 10 da waguze 10 urajya kugura abakinnyi 14 icyemezo kitarafatwa ko ari cyo mbabwira ko harimo n'ikimenyetso cy'ubutiriganya cyangwa se n'ubujura na busambo n'ubuse nka Kiyovu bari kwiba iki none none se baba bakinnyi baziramo ubuntu aba barundi urumva bapfa kuza gutyo gusa bagiramo ubuntu no kuri ariko rero uremera ko n'isoko ry'abakinnyi mu Rwanda ryagabanutse reka no kuri make umuntu Kiyovu se yagura abandi kwizanye basugira bavuye muri retirement none se ba president bagiye kwicika iri hehe nawe bibaho none se ni mu Rwanda na Kigali yo nimushaka none se zijya bagiye kwipasa abanyamahanga zirarwanira bake oya none se hari uwo muri Axe Kiyovu yaguze uwo muki umunyamahanga
uretse Eric basanga none se abo bakinyi bandi binyuma bo hijya nk'iyo basumane nabaye aya bakinyi barabuze bo mu Rwanda Leonida bari baramuze byo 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 Boneri z'umuntu nago ukipe ngomba kumushaka ahubwo. Police ahubwo nigura abandi banyarwanda irabakurahiza. Police. Ni isubire gure mu kipe itanga amafaranga. Igarure Savio. None. Nta kipe arabo. Nta kipe afite. Ahubwo se arayemera. Arayemera zaho gata yaha igiputa mwa gifurumba. Kinya abanyarwanda nabi imana basenga. Ubuze Savio niba baramutse. Savio ari arabo. Ari arabuze ikipe imuramutsa. Agaje ku mugore yamaye umugisha ahubwo abonahita abonaka. Yarushinga. Akayumba soteri muri za polisi. Soteri mukura niyo yamuteye umugongo se. Soteri. Polisi urabona itamukeneye. Iramukeneye cyane. None. Urumva. Amakipe menshi akeneye abantu. Babyemve ni mugenzi. None ubuze cyovu ni cyane umwataka wafatanya na Sugira. Sebe tushaka abanyarwanda bamuganye. Ndahete nzeru gusozanga nazo ziri mukura n'abadefense y'abanyarwanda zari zakubisemo inyamahanga. Ete sengi ufite umunani. Utayimizamo w'abanyarwanda cyamuramutesha agaciro kugira ngo nta kigarutse bayi Kigali yanamushushije ngo atigende agenda nicyo buni se mwamagara ni garuye mu rutayizamo. So reka rero ngo makipe nibyo ngiye by'abanyamahanga tujye ku makipe tunyuremo. Cyo gihugu mbere yuko tujya muri champion. Bivuze ko bikinwe uyu munsi. Reka tubanze twumve bako bita kwatabasi urumva? Police bimeze bite se? Bageze amahoro ejo bakoze imyitozo. Bakaba ikipe ya polisi rwose yarageze muri Algeria kaba yaragiye kare nubwo ifite umukino ariko akina kwa kangaha kwa gatandatu. Mashami afite icyo atangaza reka tumwumve gatoya. Horoshye ariko nabwo rutari rubi cyane kuko ingendo za hano mu majyaruguru ya Afurika ziragorana ngira ngo bose barabizi gusa bashimira ekipe uburyo yabiteguye n'uburyo abakinnyi bose bashoboye kugera hano ngira ngo twese turahari turaje imyitozo ya mbere hano muri Algeri kandi ngira ngo twakiriwe neza turi ahantu heza ibibuga twitorejeho nacyo ni cyiza ngira ngo rero nibyo kwishimira abakinnyi bamaze kuruhuka ngira ngo iyi sesiyo yari kugira ngo nanone barusheho kuruhuka neza cyane cyane kubera ko ibintu barurina niba bamaze umwanya munini cyane bicaye bataryamye neza ariko iyi sesiyo kwari kugira ngo dukuremo fatigue yose hanyuma baryame neza ejo nabwo dufite sesiyo ebyiri ya mbere mu gitondo izaba iri light cyane nanone niyo gukora kuri tekinike kugira ngo n'agace gasigayemo ka fatigue tugakuremo hanyuma ejo tuzakora nanone imyitozo ku masaha y'umukino ndetse no kuwa gatanu ku masaha y'umukino iyo turayo tuyifiteho ni uko ari ekipe nziza ni ekipe nayo yubatse ni ekipe yagize sezo nziza nubwo itatwaye igikombe ariko yagize sezo nziza ni ekipe ikunzwe hano cyane Constantine ni ekipe ngira ngo mu by'ukuri izaba itoroshye ku munsi w'umukino ngira ngo rero ya makuru turi afite dusigaye ni uko gusa tuyasangiza abakinnyi twabaha amakuru bakeneye kumenya imbaraga za ekipe ku bakinnyi ba kandi twakwitega ku mukino iyo bw'imikinire se ngira ngo kuri make ni ibyo ngibyo tujye gukina umukino nk'uyu mpuzamahanga uvuye gutwara igikombe mu rugo ngira ngo ntacyo byongereye ku bakinnyi mu rwego rwa morali mu rwego rwo kumva ko gutsinda bishoboka mu rwego rwo kumva ko yesi ukinye neza ugakora neza ngira ngo byose babishoboka rero nta kabuza byo byaduhaye imbaraga ariko wenda ni Mashami Vincent. Ni Mashami Vincent. Nabonye bana meze neza rwose nkuko avuga ati nubwo urugendo hano ruba rugoye bahageze abakinnyi bose bameze neza nkuko umutoza bivuga ubwo ni ukwambarira urwo rugamba. Muhazi na yari afite 12 ngo. Muhazi na ugarwa rugarutse kuri inyuma kuri. Nayo yaguze abakinnyi benshi. Hanyuma polisi rero ubwo. Ubwo iritegura kwa gatandatu urumva ko uyu munsi bakoze mu gitondo barakorana nimugoroba ejo bongera bakora imyitozo ku masaha ya match maze bazakire kwa gatandatu urugero rwa polisi nyine murumva ko rumeze amakuru ko azanye na nyina agenda aboneka nyirizo yatuye ababwira nkuko nyine mwumva bimeze kuko nta yandi detail umuntu yakubwira ngo uyu nguyu ntameze neza cyangwa uyu ntameze gutya umunsi ku munsi ko bizagenda bihinduka wenda azajya tugeraho nabwe tuhewe abanyarwanda. Hanyuma APR Football Club yo irahaguruka ku munsi w'ejo yerekeza mu gihugu cya Tanzania gusakirana na Zamu APR nayo nta mvune ngira ngo zirimo nama
kuri menshi yari yajya hanze ariko abakinnyi benshi bameze neza ubwo urugambo kipe yari irimo nyine n'urwo kumenya niba umutoza abakinnyi babo bo aho bazajya ntabwo ari ibi by'abatandatu izakinisha abishaka ariko n'ubundi umutoza yamaze kwerekana ko we n'ubundi itegeko wagira ngo yarimenye kare kw'abanyamahanga bagabanya ubwo rero twiteze kuko azamu niba bari abantu babara abanyabwenge nasaba ko asangira n'uno dasi cyaye mu biryogo iyo mpamvu abanyabwenge se gute buriya mutoza n'umunyabwenge ntawe yarebye ibimenyetso by'ibihe ibimenyetso by'ibihe ati muragura cumi na bangahe badafite ikirimo mutoza ababizi nubwo rero afite ikibazo gikomeye wakwibaza hari abakinnyi abanyamakuru n'abandi bantu bamuhatira kuzashyiramo ariko nanone ukibaze se niba atarigeze abashyiramo mu mukino runaka mu marushanwa yagiye akina cyangwa se mu mikino yagiye akina ari bufate icyemezo cyo guhubuka yica ibyo yari yaramenyereye gukinisha wenda we yatekerezaga ko ari byo byamugirira akamaro nawe ari mu ihurizo rikomeye Leonidas iby'umutoza ejo nakubwiye ko ku wa mbere ari inama ku wa kabiri ndumva ari inama yabaye sibyo ndetse no kuganira ubuyobozi bwa ekipe n'umutoza n'abayobozi babo ikirenga ba APR Football Club sibyo ni puresha iri hejuru cyane sibyo ku ruhande rumwe umutoza umwanya agomba gutekstingiramo abakinnyi nta mwanya yabahaye sibyo ariko nawe ashobora kuvuga ati nari ndwanaga igikombe cya CECAFA iyo nyitwara ntago bamuvuga ibyo urumva nari ngomba gukina na Simba iyo aza kunyagira simba bamuvuga ibyo ibintu byose buri wese afite uruhande rwe arimo kudefanda sibyo gusa mu gihe hari no gushaka kuvanamo ikigaragara nk'umwuka mubi uri hagati y'umutoza n'abo bafana bavugaga na media yewe n'abayobozi kuko buryo umuyobozi nawe yaguze umukinnyi rero ndetse nagiye mu kibuga nawe bimuzaho puresha sibyo wakamushyize mu kibuga bikamunanira akavuga ati narapfunyikiwe sibyo cyangwa se nari ngenze nyine ubu rero ikintu gihari wa mugani wawe umutoza ubu ashobora kuba yasubiye mu mpapuro ze kongera kureba ndabiringaniza sibyo bibyara intsinzi ntibibyare mushaka kuba mbigerekaho mu buyobozi mvuga ati mwanegetse ibi sibyo bitsindwe we na mpagarare ku byemezo byanjye n'ibitsindwa nanone byitirirwe we urumva ubu ni ikibazo kiri ku ihurizo imbere y'umutoza agomba kuba niba ari intwari opusiyo ya nyuma niyo agakwiye gukoresha abe umugabo atsindwe atsindwe ku byo yemera ubundi niko abatoza b'abahanga cyangwa se yaminiya bakora Leonidas rero ibi urumva mu bintu byose maze muri experience y'umupira tumaze kugira runda mu mupira abantu bose mu Rwanda sinzi uburyo tujya tureba tugira puresha itandukanye n'iy'abandi urumva tugira puresha ireba ibindi bintu by'umupira bitari by'umupira Leonidas umuntu azicara ngo umutoza ngo tugomba gushaka n'ufite seve nziza urumva uwo mutoza ufite seve nziza agira obligation ze urumva agira imyemerere ye sibyo kuko amaze kugira experience ubu ntabwo wafata Gomez wandi wa mbere waje muri Rayon Sports umugaruye Leonidas ntabwo ari Gomez waba wari wa wundi kuko yamaze kugira seve yamaze kugira experience si ameze nk'umutoza wiga n'abanyaburayi abatoza uretse nka Real Madrid Leonidas ifite Ancelotti na Paris ubwayo yafashe uwitwa Pepe Guardiola imuha ikipe ejo bundi mu Budage uwitwa Alonso bamuhaye ikipe araza arazikubita ubu Bayern Munich yafashe ikipe ntabwo yagiye gufasha kumusaza ngo kubera ko bashobora kujyanga kondisiyo zo bashaka adashobora kuzigenderaho basigaye baforoma abatoza bakiri jene bagenda n'imyumvire sibyo y'umupira ugendanye n'abafana none urabyemera ntabwo ari senari umupira ugendanye n'abafana oya umutoza azana filozofiya ariko akagira n'imyumvire oya icyo nemera ni uko amakipe muri iki gihe ari gusa naho afunda generasiyo nshya y'abatoza bakiri batoya abandi bamenye ngo bamenyere ngo twakoze ibi twakoze ariko nanone ntse kuvuga ko bakorera mu bakora mu myumvire yega maze ngo bazi urugero sibyo nk'iyo nka politike y'umuntu witwa uyu wa senari Arteta sibyo yego Arteta abafana ba senari bose bavuga ati Arteta ashobora kuba akinisha nabi puresha bayimushyiraho urabyibuka akinisha nabi witwa Aubameyang sibyo Arteta akavuga ibi n'ibi Arteta akagenda abikora ariko ukabona abigendesha n'ubuyobozi sibyo ubuyobozi niwe umutererane urumva kubera iki yaberetse Febrese yicaranye nabo undi mutoza ashobora kuza akagukora ibyo bintu ntagubwire ugasanga ntimwumvikana urumva kubera akakubwira ati njyewe naratoje ariko umupira ubungubu ibyo bakubwira umutoza uri jene
agena nawe akino kuba managinga kuko aba yavuye mu kibuga vuba abazakavuyo kabakinyi bakuze n'abakinyi bato n'abakinyi bitanga n'abatitanga rero mu Rwanda urafata umutoza maze gutoza imyaka 10 atoza uramujya mwinjira muri filosofi aragwe ati nsangwe mfite umwimerere wanzanye na vite CV ndese rero namwe nta muntu zare nyine rimwe muti wa kipe wazana umutoza ufite ubundi batizana umutoza abanya burayi bamaze kubivaho urumva buze abantu bazamenya bafite impamvu kugira no dasa abatoza arakana guhenda ku mafaranga sibyo yamara guhenda kuko ape n'ubundi zangwe atari champions league ushaka kuri CV championnat umutoza wese twatwara igikombe muri APR yabameza ati urashaka kugira ngo yizanire umunyarwanda se reka n'umunyarwanda sibyo n'abazungu